dushaka ko twarenganurwa ntago tuzabaza kudufata umenya ari nibisambo twese twarahungabanye nukwirirwa twirukanka n'abacuruzi bo mu soko rya Gisenyi mu karere ka Rubavu bavuga ko hari abantu batazwi bakeka ko hari abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority baza mu isoko bagafata aba bacuruzi bakabajyana kubafungira mu kigo cy'inzererezi cya Nyabushongo bagatwara n'ibicuruzwa byabo n'ukuza bagatwara imane z'umuntu naye bakajya kumufunga ubu baraje bapakira imari na banyirazo barabajyana n'isante barabagarura niba umuntu wamujyana mu nzererezi yarasanzwe afite imari akora ukamufata ukamujyana mu nzererezi turumva ibyo atari byo ntago bikwiye koko umuntu afata amafaranga yiwe agapanga umushinga wo gucuruza mu gihe arimo acuruza ntago ari ngombwe ngo baze bamukure ku iseta bajye kumufungira mu nzererezi rwose ibi birababaje Umunyamakuru wa BTN TV yageze muri risoko asanga hari abatagikorera mu myanya yabo ibereyaho abajije aho bagiye bagenzi babo bavuga yuko bahunze kuko bahigishwa uruhindu ngo bajye gufungirwa mu kigo cy'inzererezi cya Nyabushongo ngo bababazwa nuko abaza gutwara inkweto bacuruza nabo baza bazambaye bavuga ko ari caguwa itemewe mu gihugu aba bantu bafunzwe nago bagomba kugaruka kubera ko barahunze wabo bafataga yaravuze ngo nababona azabafunga igihe kinini ngo bizane se ko baraje gitunguru babonye bamwe bari kubatera amapingu abandi bariruka ni fagitire babazaga abantu kuvuga ngo bari bazifite barirutse babonye bagenzi babateye amapingu barasaba ubuyobozi kutajyana n'abacuruzi mu kigo cy'inzererezi kuko atari inzererezi ahubwo ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kikazana umunzani mu karere ka Rubavu bagasura mbona rwebi icyakorwa hano no kureka abantu baba basabwa gusora bagasora ariko abantu ntibafungirwe mu nzererezi impamvu harimo akarengane twewe gusora kwasora ariko nta munzani tubona hafi aho ko dushaka kugira ngo umunzani bawudushyirire hafi icyo tuzanye tumenye icyo dusorewe aho kugira ngo baze bikorera ibintu byacu mu isoko buri gihe n'akarengane umuntu bakamwikorera bakajyana n'ibintu bye ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bufite iki kigo cy'inzererezi cya Nyabushongo mu nshingano ari naho aba bacuruzi bajya gufungirwa buvuga ko bubakorera dosiye bakajyanwa mu kigo cy'inzererezi kuko bafatwa nk'abajura kuko baba bacuruje magendo kuki bajyana Nyabushongo nimwe bashikiriza urushinja cyane ugenza cyane ubu nabajya Nyabushongo nabaye abo bacuruzi ari benshi bariyo batwayeyo akaba nabo ngabo bahunze soko bavuga yuko bahunze bwo babajyana Nyabushongo ubundi umuntu ajyanye Nyabushongo muri rusange abaruhe nyine muri rusange tuzi ko ajya inzererezi ariko nk'umucuruzi wifite ugize gute ujya Nyabushongo rwose ubundi umuntu ucuruza magendo yego wemera ko aba ari umujura ariko yakagombye gushyikiriza ubugenza cyawe wemera ko ari umujura ubujura nyine ufite itegeko buri hana hanyuma abantu badufata eh abatubura amazu dufata eh ibyo ngibyo rero tugomba kumanza kugufata kandi igikurikiraho n'ubundi ni kugeriza mu nzego inzego nizo zibajyana yo turamanza tugufata ukaduha n'andi makuru n'abandi mukorana twanyuze tukawukorera dosiye ntabwo ari ikibazo cy'ahantu umuntu ajya ahubwo abagiye agiye gukora iki yego natwe nibyo bituyobera nyine icyo abagiye gukora Nyabushongo kandi akagombye gushyikirizwa ubugenza cyaha agashyikirizwa ni nacyo gikurikira ahubwo ubwo bivuze yuko nta bajyanwayo ari ukubeshya niba bajyanwayo baba bakurikiranyweho ibyo ngibyo by'ubujura nyine ariko bikarangira n'undi bakoreye dosiye bajyana Nyabushongo dosiye ibajyana mu butabera babanza Nyabushongo nuno bakajya mu butabera nyuma yego uyu ni Kambogiri Defense umuyobozi w'akarere ka Rubavu ni kenshi mu karere ka Rubavu havugwa abaturage bafungirwa mu kigo cy'inzererezi bakagombye gushyikirizwa inkiko bagahanishwa amategeko ni mu gihe mu kigo cy'inzererezi atari mu butabera Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Murakoze cyane uruganda ingufu jini twishimiye kuza muri turi Rwanda
kubona inshuro ya mbere tuje muri Tour du Rwanda byadushimishije cyane. Undi twabonye ari umukino mwiza cyane kandi ku ishema ry'igihugu cyacu. Natwe iyo tugomba kuba twishimiye igikorwa kiba cyaba cya Tour du Rwanda, kubona amahanga yose aza gukorera Tour du Rwanda hano mu gihugu cyacu. Mwaje inaha kandi umubare munini w'abantu bakosoma ibinyobwa byanyu, aha ngaha mwa mwasoreje nta gahunda ibihari yo kugira ngo mugire nka stand mufite iriho ushaka medal ushaka inzoga runaka byayibona. Dufite abafatanya ikorwa bacu inanga baduhagarariye ba presidenta bacu kuko ngo twagiye tubarangiraho gomba kuba barimo bazicuriza nuza gutambukaza kuba hari na stand yacu bari kugenda baguriramo abaturage b'inaga rwamagara cyane ko n'abantu bafatanya ikorwa bacu bakunda kunywa ibyo binyobwa byacu. Hanyuma muri gihe cya Tour du Rwanda ntaga promotion se kariho n'umuntu ushaka medoro nina kavuga ati wenda twakuyeho mwa 15% kwijana. Promotion tumo turayitegura ariko ntaho twayemeza aho ku buryo byibura igihari turagenda tufite ibyo tugenda tubaha imipira yacu yo mu Rwanda, tubaha za kalendari, tubaha ingofero, numva iyo promosiyo yaba ari ihagije. Hanyuma ejo tuzajya igisagara, abanyagisagara bitege ingufu igihe ni gute? Ni ukubabwira kwitegura kuko ejo nitugeraho twateguye stand yo tuzabahera inzoga zacu nk'abantu bamwe batazizi bahariya uko cyane cyane hari izindi nganda ziriho zikora ibinyobwa nk'ibyacu. Tugomba kuba tugomba kubereka natwe ibyacu dukora hano muri karere ka Kamonyi. Hanyuma bwa ku munsi wejo abantu niba mufite stand nta gikorwa kizabayo wenda kivuga nk'umuhanzi akaba yaririmba gusendera twamubonye ni mu brand ambassador wanyu, ejo abanyagisagara bamwitegure. Ejo bitegure Sendiri azaba hari zaba arimo kuririmba azaba acuha kandi indirimbo z'uruganda rwacu ngufujini. Reka tubashimire, murakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Murakoze, nitwa Ahmed Pacifique, nkaba ndi hano muri Tour du Rwanda muri promosiyo y'amateleviziyo ya RWK hamwe na dekode za Canal Plus, aho ibiciro biri hasi cyane. Tukaba dushishikariza Abanyarwanda ko aho Tour du Rwanda irimo kugera, n'ejo turi Gisagara, ejo ndi twa turi Musanze, Abanyarwanda bakaba bazabona bazagura televiziyo bakabona dekoderi ya igiciro kiriho kizakimo na dekoderi ya Canal Plus hamwe na antene y'ubuntu. Hanyuma aho turi izajya kugenda ihagara cyangwa se iri burare, nta stand mufiteho za promotion cyangwa se aho ushobora kugenda ukagura ibyo bikoresho byose tubwiye? Ya twa dusa aho hose tuzatugera bajya begera ahantu hari track ya Canal Plus bazajya bayibona, tuzaba tuba duhari ku buryo tubaha izo produit ku biciro bitoya kabisa. Iyo promotion utubwiza muri gihe kingana iki? Nirangira na Tour du Rwanda cyangwa nyuma buzakomeza? Ni promotion ya Tour du Rwanda. Ya murakoze, tugushimiye. Murakoze cyane. Abatujwe muri uyu mudugudu w'icyitegererezo ni abakuwe mu biza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'abataragiraga aho baba, bavuga ko kubona amazi ari ingora bahizi ku buryo hari n'abajya kuvoma ku mareba atandukanye bagataha nta mazi bacyuye. Ikibazo cy'amazi rwose bara abayobozi baraje baratubwira ati amazi ngo duhumure, baraduhumuriza ngo amazi ngo azacye, ariko none twarategereje twarahebye n'abana ntumwe bakagenda bakajya kunzanira amazi. Iyo banza n'ibyerekana ntacyo mba nteka, ubwo nuvangaho ikibazo cy'amazi baratubwiye ngo bazaza ngo batuhereze ngo matiyo ndibumva, none twarategereje twarabuze twarahebye. Abwira mwese rero batugiye ko zatuzanira amazi bakaduha n'amatange, none ntabwo yibonetse amazi rero kuvoma ino epfo ku ishyamba hari ngo kera tubigiraho kuva mu gicuku. Kibi ikibazo cy'amazi hano nta mazi dufite pe, kugira ngo tubone isuku hano biratugora kubera nta mazi. Bigize batubwira ko bazaduha amazi turategereza turaba kandi kugira ngo tubone amazi ni ikibazo tuvoma kuri pe. Ubwo rero baravuga ngo badukoreye ikigega ha amazi yose aruhukira, n'ubundi ikigega nacyo kirapfa, ubu nacyo kirafunze. Kugira ngo tubone amazi tubone isuku ni ikibazo kuri izi nzu pe. Tubana ntayo aha rwamwe mudugudu bari batubwiye ko bazaduhereza amazi kugira ngo tuze tubasha gukora isuku kwayamaze. Ubwo nuvuga ngo tugiye kuvoma ku itiyo, wagiye saa cyenda aza nijoro saa kumi n'ebyiri hakanegeye saa moya zinagera ukagaruka ijerekani yigaruriye aho ngaho nta. Bakabasaba ko bahabwa amazi meza nk'uko babisezeranyijwe n'akarere ka Rusizi. Turifuza ko natwe baduhereza amazi nk'abandi
nariko tukazaza dukora isuku kuri aya mazu naho twaba turyama hasi ariko kibura tukanakaraba cyangwa aya mazu tukayakorera isuku hagake ukuri batugiriye neza bakaduha amazi kwashiri niwe batubwiye ko bazadushyirira amatiyo umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti avuga ko mu kimwe gitaba azajya gusura abaturage batuye muri uyu mudugudu ku buryo mu minsi mike bazabona amazi abaturage dukwiye kumenya ese byatewe n'iki mu gukora impamvu batangiye gukorwa niba baraganiriye bagize iki kibazo byanyuze ntabwo abaturage bakwiye kuba bamara igihe kinini amazi yarageze adakora ntekereza ko dukwiye kuzareba buriya mu kimwe gitaba tuzajya bate komisiyo kugira ngo baturebe iki kibazo tube nabo twabafasha abaturage babashe kubona amazi nk'abandi bose Akimana Ernest BTN TV inyakarenzo mu karere ka Rusizi